Yesu ashimwe bene data. Mena. Tugeze muri wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, tugiye kumva. Kandi ijambo ry'uyu munsi nutega amatwi neza urakuramo ibyawe. Kubera ko burya ijambo ry'Imana riravugwa, turaryumva, turarikunda ariko riba rifite intego kuko ntabwo rimanukira ubusa. Iyo uteze amatwi uhumva icyo Imana ishaka kukubwira. Ijambo ry'Imana ni ryiza kubera ko niryo rituyobora, ryayoboye abatubanjirije kandi baryumviye barigendeyemo babaha amahoro. Abarisuzuguye, abarikeresheje, ibyabo byarangiye nabi. Muri iyi minsi ntabwo abantu bakunda ijambo ry'Imana, ntibakunda kuryumva, ntibakunda kurisoma, ariko ni ikibazo. Iyo gukunda ijambo ry'Imana bigabanyutse, iyo gukunda kurisoma bigabanutse, niho ibibazo biza. Niho isi ihura n'ingorane. Murabizi cyane ko tuvuge sinamabanga, hari abantu mu by'ukuri batangiye bakunda Imana cyane, bakunda gusenga, bashyira Imana imbere, basaba Imana, iranabumva rwose, iranabafasha, ibaha no gukira, ariko igihe kigeze barabirambika. Insengero ubu bari kuzigurisha. Bibiliya yasomwaga mu mashuri bakabikanseringa, bakabikuraho. Ijambo ry'Imana ryavugwaga ugasanga aho batangiye kuvuga ngo ntabwo ari ngombwa ko umuntu abwiriza undi ngo bazabona abwira ijambo ry'Imana ngo bizaba ari ibibazo. Murakumva ahantu ibintu bigeze. Batangiye bakunda Imana, basenga, bayisaba, bayisaba imigisha, Imana irumva, irayibaha, barakira, batera imbere, babihanganye ku isi, ariko barangije ngo Bibiliya ntabwo ikiri ngombwa cyane. Ni ikibazo. Ikibazo gikomeye. Murabona ibintu byadutse muri iki gihe cya none cy'ingo zisenyuka, ugasanga abantu babihaye intebe ndetse biraterwa n'iki? Kudakurikiza ijambo ry'Imana. Abatubanjirije kera babagaho neza kandi bakabana mu mahoro. Ingo zikubaka, abantu bagasazana, yewe n'abadasenga bakabana kandi bagasazana, kubera ko bagenderaga ku bintu byitwa kugirwa inama. Abantu bakagirwa inama, abantu bakaba hari ibintu bazi, abantu bakaba bazi za kirazira, bakazigenderaho, bakubaka kandi bagasazana. Ariko muri iki gihe cya none abantu batakigirwa inama, abantu batakigira abajyanama, ibintu bigasenyuka. Aha rero nshaka kubabwira ko ijambo ry'Imana turikunde, turikunde, turigirire inzara n'inyota kuko iratuyobora. Uyu munsi turasoma mu migani, niyo mpamvu ngira ngo mutege amatwi ijambo ry'Imana. Ntabwo ndi bubwirize, nta bisobanuro mbitanze imbere, ngiye gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo uryumve, wumve mu ibyawe, wumvemo inama kandi usaba umwuka w'Imana agushoboze kujya uzikurikiza. Mena. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubw'ijambo ryiza waduteguriye. Reka nimanukane imbaraga zo kubaka ubugingo bwacu, Mwami. Twebwe abaryumva ryaho dukora naho ridushyitsa, ndetse n'abazaryumva Mana nyuma nabo rizabafashe. Reka twongere dukunde ijambo ryawe Mana, ryongere dushyire ku murongo, tugendere mu nama ritugira, kubera ko ijambo ryawe ni ukuri. Urakoze rero, reka iry'aka kanya rigire icyo rikora mu bugingo bwa benshi. Byose bisabye mu izina rya Yesu. Amen. Turasoma imigani igice cya kane. Reka ngisome cyose nihuse, nawe utege amatwi izi nama zigufashe mwene data. Mutwe amagambo haranditse ngo imigisha ifatana n'ubwenge. Bana, nimutegere amatwi ibyo so abigisha, mushishikarire kwiga ubuhanga. Ntimukareke amategeko yanjye, kuko mbigisha ibyigisho byiza. Nabereye data umwana, kandi ni ikinege gikundwa na mama cyane. Yaranyigishaga akambwira ati, ukomeze amagambo yanjye mu mutima wawe, witondere amategeko yanjye, ubone kubaho.
shaka ubwenge, shaka ubuhanga, ntubwibagirwe, ntuteshuke amagambo ava mu kanwa kanjye. Ntubureke buzakurinda, ubukunde buzagukiza. Ubwenge muri byose nibwo ngenzi. Nuko rero shaka ubwenge, ndetse ibyo utunze byose ubishakisha ubuhanga. Ubukuze nabwo buzagukuza. Nubukomeza buzaguhesha icyubahiro. Buzagutamiriza imbabaziho umurimbo. Buzakwambika ikamba ry'ubwiza. Mwana wanjye, umva kandi emera amagambo yanjye. Nibwo imyaka yo kubaho kwawe izagwira. Nakwigishije ingeso z'ubwenge, nakuyoboye mu nzira zitunganye. Nugenda intambwe zawe ntizizateba, kandi niwiruka ntuzasitara. Ukomeze cyane icyo wigishijwe, ntukireke. Ugihamane kuko ari cyo bugingo bwawe. Ntukajye mu nzira y'inkozi z'ibibi, kandi ntukagendere mu migenzereze y'abantu babi. Ujye uyitaza ntuyinyuremo, uyiteshe ucuce mu yindi. Ababi ntibasinzira keretse bakoze ibibi, kandi ntibatora agatotsi batagize uwo bagusha, kuko barya umutsima wo gukiranirwa, kandi banywa vino y'urugomo. Ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse, ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Inzira y'abanyabyaha ni nk'umwijima, ntibazi ikibasitaza. Mwana wanjye, ita ku magambo yanjye, tegera ugutwi ibyo mvuga, ntibive imbere y'amaso yawe, ubikomeze mu mutima wawe imbere, kuko ari byo bugingo bw'ababibonye, bikaba umuzemuke w'umubiri wabo wose. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomoka. Ikureho umunwa uvuga iby'ubugome, kandi ururimi ruvuga iby'ubugoryi urushyire kure yawe. Boneza amaso imbere yawe, ugumye uhatumbire. Tunganya inzira y'ibirenge byawe, kandi imigendere yawe yose ikomezwe. Ntuhindukirire iburyo cyangwa ibumoso, ukure ikirenge cyawe mu bibi. Twakira ijambo ry'Imana. Mena. Ngizo rero inama ijambo ry'Imana ritugiriye uyu munsi. Reka umwuka wera tuyobore, aduhe kuzikurikiza. Dukunde ijambo ry'Imana, tuyoboke kubera ko ahari ukuri kose. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubwira ijambo ryiza utubwiye, ririmo inama nyinshi cyane. Mwuka wera dushoboze kuzikurikiza, mwuka wera dushoboze kumvira, mwuka wera dushoboze kwitwara neza, mwuka wera atwuzure, atwereke icyo tugomba gukora. Urakoze Mana kubwira ijambo dusomye, urakoze Mwami ko rigiye gukora imirimo n'ibitangaza, urakoze ko ugiye kurikurikiza Mwami, imbaraga zawe rikagira benshi riyobora kandi bakagira ubuzima bwiza. Ngaho icyubahiro cyose turakiguhaye, byose tubisabye mu izina rya Yesu.